Kuwa mbere ukwezi kwa gatanu itariki 13/2024 uyu ni umunsi w'ijana na 34 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi, yego nzabikora kandi mbiri inyuma, ariko nawe shyiramo imbaraga zawe. Igitabo cya mbere cy'ingoma 28 ku murongo wa 10, nuko wirinde kuko Uwiteka ari wowe yatoranije kubakira inzu ubuturo bwera, shyiraho imbaraga ubikore. Nubwo Imana yagusezeranyije kugukorera ibyo bintu, yagusezeranije kukuzuriza iryo sezerano, yagusezeranije kuzaguha uwo mugore, yagusezeranije kuzaguha uwo mugabo, ariko nawe shyiramo akawe. Haguruka ujye kuvuga, haguruka ujye gukora, haguruka ugire igikorwa ukora, kuko Imana izabikora, ariko nawe shyiramo imbaraga. Igihe cyose Imana ikorana natwe, hari ibyo ikora, hari ibyo dukora. Hari igihe itubwira ngo dukureho ibuye, nayo ikazura Lazaro. Hari igihe Imana ikubwira ngo shyira inkoni hasi, nayo ikayihindura inzoka. Hari igihe Imana ikubwira ngo zana iyo migate, nayo ikayitubura. Nukuvuga ngo korana n'Imana muri ibi bihe, yego izagukorera ibyo yavuze kandi inyuma yabyo, ariko nawe ngo shyiramo imbaraga zawe. Mana ndagushimira ko uri Imana iduha inama, uri Imana y'amasezerano, ariko kandi uri umujyanama. Urakoze kumugira iyi nama mwami nawe yo gushyiramo imbaraga kugira ngo abikore, abashe kubaka, abashe gukora umugambi wawe. Urakoze Data kubimukoreye mu izina ryawe Yesu, amen.